Ndagusuhuje rero nkwifuriza gukomeza kumererwa neza, nkwifuriza gukomeza kurangiza impera z'umwaka neza cyane mu buryo bukuryoheye, mu buryo bwiza. Nubwo bwose tuzi yuko mu bihe by'impera z'umwaka ngo usanga haba amagisida menshi, usanga abantu barwara, usanga hari ibizazane byinshi bitandukanye, ndakwifuriza yuko nta bizazane byakugeraho, ahubwo nkakwifuriza yuko umwaka warangira neza, umwaka ukarangira, hanyuma ugatangira uw'ibihumbi 2019 ari ushya n'ihirwe. Uyu munsi rero ngiye kukubwira ibintu 13 wakora kugira ngo intangagabo ufite zigire ubuzima bwiza kandi n'amasohoro yiyongere. Ibi ngibi kubera iki mbivuga, no kubera yuko amasohoro ahagije n'intangagabo zifite ubuzima bwiza ni ingenzi kugira ngo umugabo cyangwa se umusore abashe kuba ari umuntu ushobora kubyara, ari umuntu ushobora gutera inda. Kubera ko iyo ufite amasohoro, iyo ugira amasohoro make cyangwa se mu masohoro yawe iyo harimo intangagabo nkeya, ntabwo ushobora gutera inda, icyo gihe haza ubugumba. Bitandukanye na bya bindi kera abantu bajyaga bagira ngo umugore ni we utabyara, ugasanga niba umugabo n'umugore babuze urubyaro, umugabo arashaka kujya gushaka undi mugore yibwira yuko wa mugore yari afite ari we utabyara, ariko we ntiyitekerezeho. Yaba umugabo rero yaba n'umugore bashobora, umwe muri bashobora kutabyara. Ikindi twabonye nuko bombi bateranyije nabo bashobora kuba baba impamvu zo kutabyara, kandi ugasanga umugore aramutse abonanye n'undi mugabo ubwo yabyara, umugabo aramutse abonanye n'undi mugore yabyara, ariko bombi bo baterana ntibabyare. Ibyo ngibyo byose ni ibibaho. Ariko uyu munsi icyo tugiye kwibandaho ni ikijyanye no kugira ngo turebe ngo umugabo, umusore kugira ngo akomeze kugira intangagabo nyinshi zihagije kandi zifite ubuzima bwiza, no kugira ngo agire amasohoro ari ku rwego rusabwa kugira ngo abashe kuba yabyara, abashe kuba yatera inda. Ese ni biki yakora? Ndakwereka rero ibintu 13 ushobora gukora. Nkuko rero narimaze kubivuga, ntabwo ushobora kuba watera inda cyangwa se ntabwo ushobora kuba wabyara mu gihe cyose udasohora amasohoro nibura angana n'agace k'akayiko kugeza ku kayiko kuzuye cyangwa se karengaho gato, kare akayiko gato yagashyira isukari mu cyayi. Ako ngako rero amasohoro yawe atakuzuyeho cyangwa ngo abagabanyutseho gakeya cyangwa arenzeho gake ntibikunda. Iyo abaye menshi cyane kiba ari ikibazo, iyo abaye make cyane kiba ari ikibazo. Noneho rero ayo masohoro narimaze kukubwira angana nako kayiko gato yagashyira isukari mu cyayi, yakagombye kuba arimo nanone intangagabo nyinshi zihagije kandi zifite ubuzima bwiza, zigenda vuba vuba kandi zidafite ubusembwa, donc zizi kwirukanka kugira ngo zizabashe gukora rwa rugendo rwo kujya guhura n'intangangore. Izo ntangagabo ni ukuvuga ngo iyo umugabo cyangwa se umusore asohoye inshuro imwe gusa, hakagombye kuba harimo intangagabo zirenga miliyoni 15. Buriya iyo umugabo asohoye inshuro imwe haba harimo intangagabo zigera kuri miliyoni 100 cyangwa se zinarenga. Rero zitari nibura hejuru ya miliyoni 15, uyu musore cyangwa se umugabo nawe ntabwo bashobora kuba yatera inda. Hari ibyo rero ushobora gukora kugira ngo ugumane ubuzima bwiza, kugira ngo za ntangagabo zawe niba warusanzwe zifite zihagije, zifite umubare wayo uhagije, zitazagabanyuka cyangwa se n'aya masohoro nayo atazagabanyuka. Hari ibyo kurya rero n'imyitozo n'iyindi myitwarire yo mu buzima bishobora kugufasha kugira amasohoro ahagije n'intangagabo zihagije kandi zifite ubuzima bwiza. Mu kubikubwira ndagaruka cyane ku musemburo wa testosterone, aho nkubwira ko ibyo urya cyangwa se ibyo ukora byongera uyu musemburo cyangwa se bikagabanya uyu musemburo mu mubiri wawe. Uyu musemburo rero ndagarukaho cyane, ariko se mbere yo kubikubwira, uyu musemburo ufite akahe kamaro kubera icyo ariwo nza kugenda mvuga cyane. Testosterone ni umusemburo abagabo bagira ariko n'abagore bakawugira. Byabindi nkunda gusobanura ko abagore tukwigiramo imisemburo mike ya kigabo, abagabo nabo bakagira imisemburo mike ya kigore, ariko wowe nk'umugore ukagira imisemburo myinshi ya kigore, umugabo nawe akagira imisemburo myinshi ya kigabo. Testosterone rero ni umusemburo wa kigabo, abagabo bagomba kuba bawufitemo uhagije. Ni umusemburo wa kigabo ukorwa n'udusabo tw'intangangabo. Iyo umwana w'umusore ageze mu bugimbi nibwo uyu musemburo utangira gukorwa ku bwinshi. Hanyuma nubwo utangira gukorwa ku bwinshi umwana w'umusore yinjiye mu bugimbi, ariko iyo ugeze mu myaka ya za 30 n'ubundi 35, 40 gutyo, noneho uyu musemburo utangira kugenda ugabanyuka buhoro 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 buhoro. Uyu musemburo rero uhuzwa no kugira ubushake bwo gutera akabariro ku musore cyangwa se ku mugabo, kandi ugira akamaro gakomeye mu gukora ya masohoro nk'uko nari namaze kubivuga. Umusemburo wa testosterone kandi ugira akamaro
kugira amagufa akomeye n'imikaya mizima, ukagira uruhare mu buryo umubiri w'umugabo ubika ibinure ndetse no mwikorwa ry'insoro zitukura. Urumva rero n'umusemburo ufite akamaro gakomeye cyane ku mugabo. Nanone kandi uyu musemburo wa testosterone ugira uruhare rukomeye ku kuba umugabo afite akanyamuneza cyangwa se mu kuba yagira umunabi kandi nta kintu kibiteye. Ku mudu y'uwo muntu, mudu y'umugabo, umusemburo wa testosterone ubigiramo uruhare rukomeye. Iyo rero uyu musemburo ari muke mu mubiri, umugabo nyine ashobora kugira umunabi wa hato na hato, ariko iyo afite umusemburo wa testosterone uhagije, umunabi uragabanyuka. Ikindi kandi, iyo uyu musemburo wa testosterone ari muke mu mubiri, bimwe mu bibazo ushobora kugira harimo igabanyuka ry'ubushake bwo gutera akabariro. Urumva ko biba bitangiye kuba ikibazo gikomeye cyane. Ikindi kandi bishobora no kugutera kugira ibibazo bigendana no kurangiza. Kwa kuvuga ngo kurangiza vuba cyangwa se igitsina kidafata umurego cyangwa se n'ibindi n'ibindi. Nubwo hari imiti rero bashobora kuguha ngo ikongerere uyu musemburo maze ubushake wari warabuze bwo kuba watera akabariro bugaruke, ariko iyi miti usanga ishobora kugarura ubushake ariko ikaba yagutera ubugumba. Donc gufata imiti yongera testosterone usanga ituma imyanya myibarukiro yawe itongera gutekereza kuvubura wa musemburo, ahubwo ugatangira umubiri wawe ugatangira gukoresha ya testosterone uhabwa, bityo rero bikaba byakemura ikibazo cyo kuba utagira ubushake bwo gutera akabariro, ariko ntibikemure ikibazo cy'ubugumba. Niyo mpamvu rero ari byiza ko ibintu ngiye kukubwira wabyimenyereza bikaba ibintu ukora mu buzima bwa buri munsi, kugira ngo utazigera ugira ikibazo cy'umusemburo mu cya testosterone ukaba byangombwa ko kwa muganga baguha ibyo bindi. Dore rero ibintu 13 byagufasha kugumana umusemburo wa testosterone uri ku kigero gisabwa cyangwa se gihagije mu mubiri wawe, bityo bigatuma intangangabo n'amasohoro nabyo biguma ku rugero rusabwa kandi rwiza, ugakomeza kugira ubuzima bwiza bujyanye no gutera akabariro ndetse bujyanye no kuba wabyara umwana. Kurya rero ibitunguru na tungurusumu byo ni ibintu byo mu buzima busanzwe usanzwe uzumenyereye mu kubirya mu masalade, kubirya mu biryo, bituma umusemburo wa testosterone ukora uhagije mu mubiri, bityo bikarinda intangangabo zawe kuba zakwangirika cyangwa kugabanyuka. Ndakubwira rero niba uri umusore niba uri umugabo, salade y'ibitunguru rwose uyishyiremo ingufu, kuba warya ibiryo birimo tungurusumu ubikunde cyane. Icya kabiri, inyama, inkoko, ifi n'amagi cyangwa se tofu, ubunyobwa n'ibindi binyampeke wakagombye kubiryaho buri munsi. Wakagombye kubiryaho buri munsi kuko nabyo byongera intangangabo. Hanyuma icya gatatu, ubwoko bw'amafi, hari amafi yitwa salmon, amafi ya tuna na mackerel, na amafi meza cyane kuko akize kuri vitamine D. Akize kuri vitamine D, bityo rero n'ibindi biribwa byose byaba bikize kuri vitamine D iyo biriye bigira akamaro gakomeye mu gutuma imisemburo mu mubiri yiyongera, harimo nyine na wa musemburo wa testosterone ukomeye cyane ku bagabo. Icya kane, hari imboga nziza cyane zitwa epinari cyangwa se spinach. Epinari, spinach, ubunyobwa nari namaze kubivuga, almonds n'ibindi bikize kuri magnesium ni byiza cyane kubirya. Hanyuma icya gatanu, oysters cyangwa se huitre mu Gifaransa, ntumbaze uko byitwa mu Kinyarwanda, nabishatse ndabibura ariko ndabikoreka ku mafoto. Ariko nanone si ntabwo ari oysters gusa na huitre cyangwa se huitre, ahubwo n'ibindi biribwa byose byaba byongera zinc mu mubiri wawe ni byiza cyane. Ibyo biribwa byongera zinc mu mubiri birimo inyama z'inka, bikabamo n'ibishyimbo. Kubirya ni ibintu byiza cyane kuko uretse kuba birwanya ubugumba, ikindi kandi ibiribwa bibonekamo zinc bituma ubwirinzi bw'umubiri wawe bukomeza gukora neza. Hanyuma nanone hari urubuto rwiza cyane nakuze ndurya ndubona ahantu twari duturanye, ariko sinkunda kurubona cyane mu Rwanda, sinzi niba ahantu henshi ruhari. Ni urubuto mu Cyongereza bita pomegranate cyangwa se mu Gifaransa bakarwita grenade, aho nakuriye twarwitaga umukomamanga. Ntabwo nzi niba mukugira imikomamanga aho ngaho iwanyu, ariko ni urubuto rwiza cyane ruba rufite imbuto z'imbere z'umutuku ziryoheye ijisho kandi ziryoshye. Kubona umutobe warwo ukaba umutobe w'izi mbuto za pomegranate ni byiza cyane, waba uguze uwo mutobe
mu maduka cyangwa se waba ubasha kuyikorera uramutse ufite urugo rubuto, ni byiza cyane kuko bigabanya imisemburo itera stress. Iyo misemburo itera stress ikaba irimo cortisol, irayigabanya rero bikorohereza ikorwa ry'umusemburo wa testosterone. Hanyuma icya karindwi, kurya ibiryo no gukora siporo. Donc kurya indyo ituma utabyibuha cyane, ni ukuvuga ngo irimo imboga zihagije, irimo imbuto, irimo ibintu bitandukanye biriya byose narimaze kuvuga haruguru. Kurya ibiryo no gukora siporo bigufasha kwirinda kubyibuha, ibyo ngibyo byose ukora bigufasha kwirinda kubyibuha bikabije. Ni byiza cyane kuko bituma umusemburo wa testosterone ukomeza gukora neza mu mubiri. Donc iyo wagize umubyibuho ukabije kiba ari ikibazo gikomeye. Kandi nkibutse ngo kurya neza cyangwa se kurya bituma utabyibuha ntabwo harimo kwirirwa ubusa, ntabwo harimo kudafata ibiryo bya mu gitondo, ahubwo bisaba kumenya ngo mu gitondo mfata iki, saa sita mfata iki, nijoro mfata uduki dukeya gutyo. Ariko iyo utangiye kutarya, hari ukuntu umubiri wawe umenya yuko utajya ukunda kurya, noneho aho kugira ngo ukoreshe bya bintu urya ahubwo ukabihunika, nabyo bikaba byagutera umubyibuho kandi waruzi ngo ntabwo urya. Icya munani, kunywa inzoga nyinshi kandi buri munsi ntabwo ari byiza habe namba, kubera ko mu minsi itanu gusa unywa inzoga zikabije, iminsi itanu ibihagije kugira ngo umusemburo wa testosterone wari ufite mu mubiri utangire kugabanyuka. Donc level y'umusemburo wa testosterone cyangwa se ingano yawo igatangira kugabanyuka. Niyo mpamvu ugomba kunywa mu rugero cyangwa se ukanabyihorera, ariko kunywa mu rugero ntacyo biba bitwaye. None ikindi ugomba kuzirikana nuko iyo unywa inzoga nyinshi gutyo uri umuntu w'umugabo, umusemburo wa testosterone ugatangira kugabanyuka, ahubwo wa musemburo wa kigore wa estrogen wari wifitemo mu mubiri ari mukeya niwo uhita utangira kuzamuka, bityo ugasanga utangiye kuzana inda, ugasanga ntabwo bitangiye kukubera byiza, bikaba byaza kuviramo bya bibazo byo gutera akabariro by'ubushake n'ibindi bitandukanye, cyangwa se ukazavirwamo na cya kibazo nyine cyo kuba utabasha kuba watera inda. Hanyuma niba unywa itabi cyangwa se ukabufata ibindi biyobyabwenge, reka nkubwire ngo byaba byiza cyane kubireka ukabireka burundu. Kunywa itabi ukabireka, gufata ibindi biyobyabwenge ukabireka, kuko nabyo bituma umusemburo wa testosterone mu mubiri ugabanyuka cyane. Hanyuma icya cumi, bika ibyo kurya byawe mu bintu bikoze mu idongo cyangwa se bikoze mu kirahure, niba ariko nabivuga, wirinde ibikoze muri plastike. Biriya bintu kubika mu gasorori ibyo kurya ibyo muri plastike ukabifata, niba hari ibyo wasaguye ukabishyira muri frigo kugira ngo uze kongera kubirya nimugoroba cyangwa uzabirya ejo, ntabwo biri konseye, ntabwo ari byiza ku bagabo. Byaba byiza rero ushatse ikintu gifite gikoze mu idongo cyangwa akaba aricyo uzajya ubikamo ibyo kurya byawe uteganya kuba washyira muri frigo cyangwa se uteganya kuba wazajya ku munsi ukurikiraho. Icya cumi na kimwe, kora imyitozo ituma ugira imbaraga. Ya myitozo yo guterura, ya yindi ituma imikaya yawe ikomera, iyo myitozo ni myiza kuyikora. Iyi myitozo itandukanye na cardio. Cardio cyangwa se kwa kwirukanka, bya bintu bituma uhumeka cyane ukahagira, nabyo ni byiza ku buzima, twamaze kubibona. Ariko noneho imyitozo ituma uterura irihariye ku bagabo, kubera yuko ituma nyine umusemburo wa testosterone ukomeza gukorwa ari mwinshi ukazamuka mu mubiri. Ariko bakakubwira ngo ntuyikore ngo ukabye, ujye uyikora, uyikore buri munsi, imikaya yawe ikomere, ube umuntu ufite ingufu, umusemburo wa testosterone uzamuke. Ariko nuyikora ugakabya, ugaterura bikabije, aho kugira ngo umusemburo wa testosterone uzamuke, uzamera nka umuntu unywa inzoga, noneho umusemburo wa testosterone ugabanyuke, ku buryo bishobora kuba byakuviramo ubugumba cyangwa se ibibazo byo gutera akabariro, ugasanga ntabwo ukibishaka n'ibindi. Noneho icya cumi na kabiri, kora ku buryo udusabo tw'intanga tudahura n'ubushyuhe bwinshi. Bisobanura ngo irinde imyenda y'imbere igufashe cyane, cyangwa se no kuba wayirarana nijoro biba byiza kuyikuramo ntuyirarane. Irinde koga amazi ashyushye cyane, cyane cyane niba iyo ugiye koga ukoresha baignoire, kwa kundi ushyiramo amazi hanyuma ukagenda ukayajyamo ukayamaramo akanya urimo woga. Byaba byiza rero wirinze amazi ashyushye cyane, kubera ko bituma udusabo tw'intanga twawe tumara akanya ahantu nyine hari ubushyuhe bwinshi, bityo bwa bushyuhe twagenewe kubaho bukaba burapfuye, ikorwa ry'intanga ngabo zawe rikaba rishobora kwangirika. Icyanyuma nakubwiye ngo ndakubwira ibintu cumi na bitatu, ryama bihagije, wimenyereza kuryamira no kubyukira isaha imwe buri munsi.
kandi uryame hagati y'amasaha 7 n'amasaha 8. Niba ufite ibintu byinshi ukora cyane bituma utabasha kuryama amasaha 7 cyangwa 8, gerageza ushaka ukuntu washakisha uwo mwanya. Ushaka ukuntu ibintu ukora ubirunda mu gihe cy'amanywa ariko ninjoro ushake ukuntu wajya uryama hagati y'amasaha 7 n'8 kandi buri gihe ukaryama isaha imwe ukabyukira isaha imwe. Impamvu rero ari iby'ingenzi cyane kubagabo noneho kurusha kubagore ni ukubera ko iyo usinziriye ari bwo umusemburo wa testosterone uzamuka mu mubiri wawe. Urazamuka noneho uyu musemburo ngo ukagera ku kigero cyo hejuru hejuru cyagihe utangiye kurota. Hanyuma ukaguma aho ngaho kugeza igihe uzakangukira ejo mu gitondo. Ibi rero ni iby'ingenzi cyane kugira ngo intangangabo zawe zikomeze zikorwe kugira ngo ugire intangangabo zifite umubare uhagije ushobora gutuma utera inda kandi noneho hakurwe n'amasohoro ahagije ya yandi ashobora gutuma nyine utera inda nk'uko twe twamaze kubibona yuko bisaba ingano runaka y'intangangabo bigasaba n'ingano runaka y'amasohoro kugira ngo habeho gutera inda nubwo bwose amasohoro atagera ku ntangangore. Kandi nanone nubwo bwose na za ntangangabo nubwo usohora amamiliyoni n'amamiliyoni y'intangangabo ariko imwe yonyine abari izagera ku ntangangore bigahura bigakora igira izavamo umwana ariko ibuka ko intangangabo ziri munsi ya miliyoni 15 zisohoye inshuro imwe icyo gihe ntabwo wabasha gutera inda zigomba kuba zirenze miliyoni 15 kuzamurura zigeze mu mamiliyoni 100 gutyo. Kandi nanone twabonye ko n'amasohoro nayo yakagombye kuba nibura yuzuye kakayiko gashyira isukari mu cyayi cyangwa se agace kako nibura yabaye make ariko nabwo ntiyuzure cyane ngo arenze ngo abe menshi cyane. Nguko rero uko bimeze ng'iby'ibintu 13 nakugira inama yo gukora kugira ngo ugumane intangangabo zifite ubuzima bwiza, kugira ngo ugumane amasohoro afite ubuzima bwiza, kugira ngo ugumane ubushake bwo gutera akabariro bumeze neza n'ububasha bwo kubikora gitsina cyawe gifata umurego neza n'ibindi kubera ko uba ufite umusemburo wa testosterone mu mubiri uhagije uri ku ngano yifuzwa. Naho ubundi hari ibyo ukora bikakwangiza wa musemburo ukagabanyuka, wamara kugabanyuka bikaba byangije ikorwa ry'intangangabo bikangiza ikorwa ry'amasohoro n'ibindi nk'uko byose twabibonye muri iyi video. Ndagushimiye cyane. Niba utarakanda subscribe umwaka wa 2018 wirangira utabikoze hita ubikora, hita ukanda subscribe kandi wibuke no gukanda kuri ya nzogero urebe ko yazanye twa tuntu kugira ngo video nisohoka YouTube ijye ihita ikoherereza message ikumenyeshe, hanyuma usharinge n'abandi ubona bakeneye kubona iyi video, usharinge ukande like kandi ushishikarize n'abandi gusubscribing. Umwaka urangire tugeze nko kuba subscribers 2020 umuryango munini cyane. Urakoze cyane rero, ndagushimiye. Umwaka w'amata n'ubuki, umwaka mushya muhire, uzawurye wowe, uzawurye ntuzakurye. Urakoze.